hari umuntu Imana ihagurukije muri iyo dosiye Satani yacuraga ngarangiza ubuzima bwawe Imana ihagurutse byawe hari akunyu Imana iminjijemo ngubwo bukodo masige wicayemo ubwo bushomeri ukora ibintu byange cyukoze kikagenda cyukoze bigahomba hari umuntu Imana ihagurukije kugira ngo icyari kibazo gihinduka amaseka nakubwiraga ati Imana iminjiye makunyu iyo uwo yaminjiriye makunyu ibyangombwa arabibona uwo yaminjiriye makunyu amarira vaho uwo yaminjiriye makunyu abarusi barahagarara uwo yaminjiriye makunyu agarurirwa ijambo muri famiye uwo yaminjiriye makunyu ibyo asabye arabihabwa nagira ngo uyu mwanya tuvugana Imana yabwiye ngo ngubwire ngo iminjiye makunyu ibyaruraga ku buzima bwawe Imana iminjiye makunyu Ya Imana ishimwe cyane kandi Imana ikomeza duhana umugisha Imana yambaye message ndatungurwa nyikuzadire iyi message yakoze ku mutima wanje nanjye ubwanjye nafashijwe nabonye abantu benje batabarwa mbona abantu benje baseka nabonaga abantu benshi barira ariko mukanya gato ko guhumbya mbona amaseka baye menshi byishimo ni byinshi mbona abantu benshi ubushomeri bwari bwarabase mbona Imana ifunguye inzira Imana itanga akazi mbona abantu benshi bari bamaze igihe kinini barwaye mbona Imana irimo ibyendi bakoraho bakira mbona hari abavunitse mbona Imana ibunga ari abacitse umugongo mbona Imana igara umugongo hari abari barwaye za diabete mbona marayika mu kugenda akora abantu bakira makanzera akira imitwikira ndaza kuguhanurira ko uku kwezi kwa 11 Imana igiye kuremamo igitangaza cyawe uku kwezi kwa 10 ukwa 11 harimo igitangaza Imana igiye gukoresha ku buzima bwa kigiye guhindura amateka nabonaga imbanuka nyinshi ariko mbona Imana irokoye abantu benshi Imana ije gutabara nakusa ni ijambo Imana yampaye rivuga ngo uwiteka aminjiye makonyo Imana iminjiye makunyu papa mama Imana iminjiyemo akunyu turasoma ijambo riri mu bami ba kabiri ya ibice 10 turasoma ibice 2 murongo 19 naravuze ngo buke abanyamudugudu baho babwira irisaba ati dore uyu mudugudu uburyo uri heza nguko ubireba databush ariko amazi yaho ni mabi kandi muri iki gihugu imyaka irarumba aravuga ati nimunzanire imbere zonca muyishire mu munyu haleluya byaruraga arava ngo munzanire imbere zonja mushire mu munyu mushe umunyu nuko barayimuzanira arasohoka ajya kuri soko arasohoka aho bamuheresi ho yakoreye yarasohotse ajya ku isoko yamazi aminjiramo umunyu aravuga tuwiteka aravuze ngo ahumano yamazi ntabwo azongera kwica cyangwa kurumbya Imana ishimwe cyane ya Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo Eliya humanura amazi Elisa humanura amazi Bibiliya ijambo ry'Imana rigaragaza ko n'umugabo bitaga Yosua uyu mugabo bitaga Yosua ngo yageze iyeriko ngo hari hakinze nta winkira nta nusoka ageze ngo iyeriko uyu mugabo ngaza kuhavuma aravuga ngo yewe yeriko we nta kintu cya kizima kizongera kubaho kandi ntabuye rizongera kugerekwa kurindi ngo aza kubihanura ngo amaze kubihanura uyu Yerisa ngo aza kugaruka mu mudugudu aravuga ngo kandi Yosua aravuga ngo kandi ikintu cyose kimera cyose arakivumye ngo arangije amaze kuvuma ibi bintu ngo haza undi muhanuzi habonetse umuhanuzi uvuma uze kunyumva ariko habonetse undi muhanuzi uvumwa ngo yarisageze mu mudugudu ngo abanyamudugudu bamenya ko hageze mu muhanuzi bamenya ko hageze umuntu udasanzwe bamenya ko hageze umuntu w'umunyemparaga ngo uyu Yerisa ngo arangije ngo baramwegera baramubwira ngo databuja urareba uburyo umudugudu wacu urahanduheza urareba uburyo ubutaka bwacu bumeze neza urareba uburyo amazi yaho ameze neza aravuga ngo ariko databuja uyu mudugudu nubwo umeze neza amazi yaho ararura
Ayaya. Amazi yaho ararura. Bibiliya iri jambo. Mama ushobora kugenda mu modoka birimo kurura, ushobora kubaka etaje birimo kurura, ushobora gushingirwa birimo kurura, ushobora gucuruza ariko bikarura, ushobora kubyara ariko bikarura. Bibiliya ijambo ry'Imana avuga ngo Yerisa ngo arangisha abwira abanyamudugudu, arababwira ngo mwimberezo hari umunyu urimo, baramubwira ngo databuja gurahari. Yerisa ngo bawumuhariye mu mudugudu ariko ava mu mudugudu aja ku isoko. Nigira ngo ngubwire ngo aka kanya Imana ifiyeho ikibazo kiri ije kugikorera aho byapfiriye. Imana ife mu ruhande rw'ibikurwanya, Imana ije mu ruhande rwo kukurwanirira. Nakubwiraga ijambo rivuga ngo ibyo biri kurura mu buzima bwawe, Imana igiye kuminjira makunyu. Bimaze igihe birura, wareba umuntu akakwanga nacyo mupfa, uwo muvuganye akaguvaho, uwo mwabanaga mu mahoro bigahinduka. Naringa ubwishambo rivuga ngo Imana igiye gushiramo akunyu. Umaze igihe ucuruza ugahomba, Imana ishyizemo akunyu ko kunguka. Umaze igihe kirekire urwaye, Imana ishyizemo akunyu ko gukira iyo ndwara. Umaze igihe kirekire waranzwe, Imana ishyizemo akunyu ko gukundwa. Mbese nakubwiraga ngo Imana ishyizemo akunyu. Byari bimaze igihe birura ng'umuharavumba, bimaze igihe byarasobanye ku buzima bwawe, ariko Imana igiye kuminjira makunyu kagukure muri icyo kibazo. Hari abamaze igihe bakwica mu mitima y'abantu n'abantu bakabyakira, nabo baragenda bararura. Imana igiye gushira makunyu aho byatangiriye, aho urugamba rwahereye wangirwa. Ni Imana igiye gushira akunyu, oh the last four, kugeza igihe akunyu karumvikana kandi agahumanuka. Yerisa yageze ku isoko ashira makunyu, amazi yose yagendaga amazi arahumanuka. Ndagira ngo nkubwire ijambo rikomeye, muri ako kazi abari kukurwanya, Imana igiye gushira makunyu ko gukundwa. Adirazomenefo, muri uwo mushinga urimo uri kubona bigiye kurangira, Imana igiye gushira makunyu. Oh, dalistifo eba nandala babose ketere bosia. Nima kukugira kwa Imani je gushira makunyu. Warashatu rwa mbere rurasenyuka, rwa kabiri rurasenyuka, ariko Imani igiye gushira makunyu mu buzima bwawe. Ibindi byongere byinduke. Iyo Yerisa yahageze afata imberezo nja. Kwa Yerisa ageze mu mudugudu abariraga baraseka. Iyo Yeriya yageze mu mudugudu ikibazo cy'abanyamudugudu arakimenya. Iyo Yerisa yahageze ukamwegera ukamusobanura aho bipfuira, Yerisa amenya icyo gukora. Aka kanya Imana amenya ikibazo kiri ku buzima bwawe, iravuze ngo icyo kibazo kirarangiye. Irabizi igihe umaze igihe kirekire urira. Aba banyamudugudu ntabwo aya mazi bayakoreshaga ngo n'itungo ryayanywaga ryarahurumuraga. Uwayanywaga ubuzima bwe yaba atwite yavagamo. Ngo ariko ngo Yerisa hagezwe inga zongera gusoka amazi. Aha Yerisa hageze ibyatsi birongera biramera, Yerisa hageze ubutaka burongera burera. Hari ibimaze igihe byari byarapfuye kuko byari byaravumwe na Yosuwa. Hari ibimaze igihe byari byaranze kuko hari wabyitambitsemo biranga wimbaza. No dastifo, ntabwo nzi ubuzima uri gucamo, ariko hari uwategetse ngo ubucemo. Ariko hari undi muntu Imana ihamagaye mu buzima bwawe uvuguruza uwavuze mbere akavuga ijambo rirangiza ibyaha. Ndwibutse ko bavuze ngo niba mubambe na nibo bagarutse bavuga ngo yazutse. Abavuze ngo bamuteye icumu niwe wagarutse avuga ngo yari umwana w'Imana. Yerisa birangiye amaze yarahumanye, yari yarahumanyijwe na Yosuwa n'ubutaka. Ntabwo nzi ibintu byahumanyijwe ku buzima bwawe. Ntabwo nzi injuro ubyariye iwanyu ureshwa biri gupfa ukajya ugeze mu murenge bigapfa, bafata irembo bikarangiriraho mu mudugudu ndi wumvikana. Ntabwo nzikaritse zose zikwicayeho n'urutonde rw'abakuvuga, ariko Yerisa iyo yahageze aremura indeko z'abakurwanya. Yerisa iyo yahageze acecekesha amagambo atagiriye umumaro ubuzima bwawe, agahagurutsa abamamaza icyo Imana yakoreye ku buzima bwawe. Hari umuntu uhagurukijwe ku buzima bwawe,
ngagukure kuri icyo gisasiro umaze migihe agiye kuminjira makunyu gusa ibintu bigiye kurangira hari umundi Imana hagurukije muri iyo dosiye satani yacuraga ngarangiza ubuzima bwawe Imana hagurutse ibyawe hari akunyu Imana iminjijemo ngubwo ubukode umaze igihe wicayemo ubwo bushomeri ukora ibintu byanjye cyukoze kikagenda cyukoze bigahomba hari umundi Imana hagurukije kugira ngo icyari kibazo gihinduka amaseka nakubwiraga ati Imana iminjiye makunyu iyo uwo yaminjiriye makunyu ibyangombwa arabibona uwo yaminjiriye makunyu amarira avaho uwo yaminjiriye makunyu abaruzi barahagarara uwo yaminjiriye makunyu agarurirwa ijambo muri famiye uwo yaminjiriye makunyu ibyo asabye arabihabwa nagira ngo uyu mwanya tuvugana Imana yabwiye ngo ngubwire ngo iminjiye makunyu ibyaruraga ku buzima bwawe Imana yaminjiye makunyu ibyakubabazaga mu buzima bwawe Imana yaminjiye makunyu wavuze ngo haleluya nagira ngo ngusengere Imana iminjiye makunyu mu buzima bwawe Imana irabihinduye Mana mu izina rya Yesu O dalas emandala bobosia ndagushimye kuminjiye makunyu mu byaruraga ibyicaga ndibyongere kwica ukundi uwariraga ndiyongere kurira wari waranzwe akabakunzwe utavugwaga akabagiye kuvugwa kandi akavugwa neza ndashimye mwijuru kubwi message igize ububasha kwaruri mu kibazo mu bintu byaruraga mu rugo birura mu bana birura muri famiye birura ahakorera birura muri kambana arimo birura mu mushinga arimo birura abana ku ishuri birura ukabubihinduye mu izina ga Yesu wabwe icubahiro ubugumba bwaruraga kutesha agaciro urakoze kusohora byose mu izina ga Yesu amen